Twongeye kubasuhuza no kubaha ikaze bakunzi ba The Economic Update channel yacu tunyuzaho amakuru ndetse tukanayasesengura ariko byimbitse amakuru y'ubukungu. Muri uyu mwaka cyangwa se muri iyi minsi hari ikintu benshi bumva bavuga iyo baciyeho bavuga ko ubuzima bwahenze. Abantu bati ibintu birahenze ku masoko kariho mu by'ukuri wareba ugasanga nibyo. Ariko hari ikindi kintu abantu batabona neza batajya bicara ngo basesengure barebe ubona cyahindutse. Iyi minsi abantu bafite access ku mafaranga cyane cyangwa se barakora ku mafaranga byoroshye kubera ahanini imyenda cyangwa se amafaranga abantu ushaka kuba baguza mu buryo bworoshye. Iyi myenda abantu usanga benshi bagiye bahurijeho harimo imyenda yo kuri telefone abantu baguza byoroshye, harimo imyenda yo kuri sako, harimo imyenda y'amabanki mu buryo butandukanye, abacuruzi n'abandi bagiye batandukanye, ariko kandi harimo n'imyenda abantu bafite ku mishahara cyane ariko ku buryo kugurizwa amafaranga bigenda byorohera abantu kuruta mbere. Ese iki kibazo byaba ari ubukene gusa niyo mpamvu ituma abantu babaho gutyo, cyangwa hari impamvu y'imyumvire psychological abantu bataganiraho? Uyu munsi reka tuganire cyane tunasesengure ku mpamvu abantu benshi barimo kuguza cyane muri kino gihe n'icyo bivuze ku bukungu bw'ingo ndetse n'igihugu muri rusange. Reka dufate urugero rw'umuntu usanzwe uhembwa amafaranga 500 ku kwezi. Uyu muntu afite loni muri banki cyangwa se afite inguzanyo, afite kandi inguzanyo yindi muri sako, either niwe cyangwa se no partner wiwe. Rimwe na rimwe usanga afite n'amadeni ku matelefone ndetse ugasanga n'amafaranga menshi afite inshuti. Ntabwo ari uko uyu muntu aba adakora, ahubwo nuko amafaranga yinjiza atakimufasha kugera ku byo akeneye. Ese ni impamvu y'umushahara muke gusa? Oya, hari n'ubwo ubwonko bw'umuntu usanga bufata ibyemezo, uburyo bufata ibyemezo ugasanga bituma biri mu mpamvu zituma ahora avuga ko amafaranga yabuze, akennye cyangwa se ahora buri gihe yumva arimo struggling mu buryo buri financial. So reka turebe muri rusange icyo bita kuba buri munsi. Kuba buri munsi umuntu akayifata, tuganire ku cyo bita consumer debt. Consumer debt ni iki? Consumer debt ni umwenda umuntu afata kugira ngo akoreshe amafaranga ku buzima bwa buri munsi cyangwa se ku byo yifuza, ariko atari ngombwa cyangwa se agiye kuyashora mu ishoramari muri rusange. Bityo iyo urebye mu Rwanda usanga abantu benshi bari muri kategori y'abafata inguzanyo imeze gutyo. Amadeni akenshi abantu usanga ari consumer debt cyangwa se amadeni afatwa ariko ari kugira ngo asapotinge ubuzima bwa buri munsi, atari amafaranga agiye gushorwa mu bintu bitandukanye. Twabivuze ko harimo amafaranga yo ku matelefone, amafaranga y'amabanki byoroshye kubona muri iyi minsi yaje na mbere, amafaranga ya za sako n'ibindi. Ugasanga abantu bagiye kuyashora, kugura amatelefone mashya, imyenda mishya, gutera inkunga ubukwe bw'abantu runaka, ubwo ni ugutwerera ibirori bya anniversaire n'ibindi, kubera ko nyine aya mafaranga aboneka byoroshye ugasanga nibyo akenshi abantu bayashoramo. Kubera iki se muri iyi myaka usanga kuguza byariyongereye, abantu kuguza byariyongereye? Hari impamvu z'ubukungu zigaragaza neza impamvu ibintu byongereye. Icya mbere harimo inflation. Ibiciro byazamutse cyane muri iyi myaka nko tubizi, noneho uko bizamuka harimo iby'ibiribwa, ubukode, ubuvuzi, amashuri y'abana n'ibindi byinshi bikenerwa. So usanga bituma nyine abantu nabyo bituma bishobora kuba nk'imwe mu mpamvu zituma abantu bashobora kuba baguza iyi myaka kuruta mbere. Hanyuma ikindi gihari kandi harimo no kuba iyi munsi loans cyangwa se uburyo abantu baguza byaroroshye par rapport ya mbere. Kera kugira ngo uvuge ngo umuntu afite miliyoni ashaka kuba yayitusha cyangwa se ayikoraho byari bigoye, ariko iyi minsi ntago bikigoye nka kera ugiye kuvugisha ukuri koko. Ubu ngubu ushobora kubona loan kuri telefone minota mike, ushobora no kuguza kuri banki bitakugoye, bitagusabye ibintu byinshi cyane nka kera. Ikindi psychology cyangwa se imyumvire bijyanye n'imyenda nayo ubona ko iri mu bituma abantu bashobora kuba kuguza byariyongereye, ari naho dushaka kwibanda kuri uyu munsi. Reka turebe ikintu twakita ngo ni present bias cyangwa se uyu munsi abantu uko babyumva. Uyu munsi ubwonko bwa muntu buha agaciro cyane gakomeye uyu munsi. Ndetse ngo ni present bias cyangwa se uburyo uyu munsi abantu bumva ibintu. Abantu usanga abantu bakunda kwishyiramo ko uyu munsi ariho heza kuruta ahazaza. Mu by'ukuri bisa nkaho dutinya ejo. Abantu ugasanga ntago bafite mu myumvire ko ejo hazaba heza cyangwa se ejo ari hakomeye. So niyo mpamvu usanga umuntu ashobora kuvuga ati nkeneye smartphone nonaha nzishyura nyuma, ariko smartphone mu by'ukuri nta kindi kintu igiye kwinjiza mu byo yinjizaga, ariko arayikeneye.
ikindi kirimo ni social comparison cyangwa se kwigereranya. Abantu benshi bakunda kwigereranya n'abandi. Iyo tubonye inshuti yubatse, yaguze imodoka cyangwa se gutisha telefone nshyashya, twumva ko natwe tugomba kugera kuri urwo rwego yagezeho. So bivuze ngo birakomera, ugasanga umuntu aravuga ati kuki njye ntageze kuri kiriya kintu. Twanavuga ko ahanini iyi myumvire cyangwa se uku kwikompara n'abandi bantu cyane cyane bishingiye kuri social media comparison cyangwa se pressure duterwa n'imbuga nkoranyambaga. Ugasanga ko nabonye umuntu twiganye, ko nabonye umuntu dukorana afite ikintu runaka njye ntafite, nkumva ko bikanshyiraho pressure, nkumva nanjye ngomba kukibona. Ikindi twavuga uretse iriya present bias, ikindi gikurikiyeho ni twita optimism bias. Optimism bias, abantu benshi batekereza ko ejo hazaza hatazaba heza kurusha uyu munsi. Ugasanga uko babyumva biratuma bazamurwa, ugasanga bo ubwabo barahindura imyumvire kubera yuko ntabwo nyine babyumva. Baravuga ati ejo nshobora kubona amafaranga yandi menshi, bigatuma umuntu avuga ati ko nzabona menshi ejo, reka nkoreshe cyangwa se mfate inguzanyo kuri telefone, ko ndi kumva nshaka kuzabona akamisi yo mu kazi mu minsi izaza, ndi kumva nshaka kuzabona nabonye akandi kazi, so akumva ko azahora ayabona. Ikindi kirimo nicyo bita mental accounting. Mental accounting, umuntu ashobora kuvuga ati iyi salary loan gusa cyangwa se ni mobile loan ntoya, ariko uteranyije loan zose usanga amafaranga yishyura buri kwezi arenze ubushobozi bwe. Ugasanga rero yaguye mu bita ngo ni debt trap cyangwa se umutego w'inguzanyo. Uko umuntu afatwa n'uruziga rw'umwenda cyangwa se iyo trap, ni gute ayijyamo? Umuntu afite loan imwe, kubera inflation n'ibibazo ntabashe kuyishyura neza, agafata indi kugira ngo yishyure indi ya mbere, hanyuma agafata mobile loan kugira ngo asoze ukwezi. Amaherezo repayments zose ziba nyinshi kurusha amafaranga asigarana. Aha niho haziramo ikintu twita trap cyangwa se umutego wa loan, debt trap. Usanga umuntu yamaze kwigotera muri ako kantu. Ingaruka rero ku muryango no ku bukungu, imyenda ikabije izana stress. Usanga utangiye kwanga akazi kakubihiye, kuko nyine uri kumva ko you are stressed by the amount of loans ufite cyangwa se debt ufite. So ugasanga byabishe, ukumva uri burden cyangwa se ufite umutwaro uremereye. So akazi wakanze, kumva agashaka kandi ako nako nukagera mu bizakubihira. Amakimbirane mu rugo n'umupartner cyangwa se n'umugabo cyangwa umugore mu bana, basanga nyine uko umva ari nashobora kuba waguza atazi, cyangwa se nawe yaguza utazi ayo mato. Ikindi harimo kutabasha kuzigama, of course kubera ko nyine iyo yaguze ari menshi ntabwo ushobora kuba wazigama, birumvikana. Ikindi kutabasha gushora imari, kugabanya umusaruro ku kazi kuko akazi kakubihiye, tangiye kumva ufite umutwaro w'ayo madeni, so ugakora nabi. Hanyuma iyo ngingo cyangwa se iyo ingo nyinshi zifite ama debt stress cyangwa se stress ziva ku madeni icyarimwe, n'ubwo igihugu of course burahombera. Bagomba gushora imari ahantu, ugaha abakozi abantu, kubera ko wasevinze, waccumulatinze wealth, ntabwo bikunda. Hanyuma rero icyo abantu bakora mbere yo gufata loan, tekereza. Umuntu akwiye kwibaza ati ese iyi loan iza amafaranga menshi kurusha ayo nzishyura? Niba repayment z'imyenda zirenze 30% by'umushahara, risk ibiri hejuru. So ni byiza ko wagira emergency fund no gutinda gufata icyemezo cyo kugira icyo kugura ibintu bitari ngombwa, ukirinda kwa kureba ku bandi, ukirinda kumva ko ejo uzabona ibirenze ibyo ufite uyu munsi, kuko ntabwo uri sure ko bizagenda koko. Nk'umwanzuro, imyenda ni kimwe mu bintu byinshi mu Rwanda ubona abantu batavuga ariko abantu benshi bibabangamiye. So bivuze ko iyi mwenda ufashe kugira ngo utere imbere, ushobora kuba ari igishoro cy'iterambere ryiza. Ariko iyo ufashe kubera pressure cyangwa se nyine kugira ngo ukemure ibintu bitihutirwa bitari ingenzi, gutwerera ubukwe bw'umuntu, bitari investment, birakwangiza mu mutwe, wanze akazi. Ni naho ngira ngo hava ko abantu bavuga bati nahinduye akazi, ariko nubwo nagahinduye issues are still the same, uracyafite umutwaro umwe kubera yuko uri kumva nta cyavuyeho mu by'ukuri. Rero inama nziza ni uko abantu bashobora kureba byagutse uburyo babikora. Reka tuganire muri comments, ese wumva impamvu nyamukuru ituma abantu benshi baguza muri icyo gihe ari izihe? Ni iterambere cyangwa ni ukubera ko bakeneye gusa n'abandi runaka babona iruhande rwabo? Murakoze.